Ni abantu bakerekwa rwose, ngewe narabihakanye, ntibazajye babeshya ngo Imana irazibwira umuntu. Ngewe nurabihakanye. Nta Mana wikiga ngo yereke umuntu ibyimubwira. Duhindure ibitekerezo rero, tugushimira, duhindure igitekerezo, gira ikindi nkubaza, kuko impanuro zugomba kuziduha uko byamera kose, kandi uri kuziha n'abadukurikiye. Ubu rero hari ibindi bintu nabyo bikomeye kandi bikomereye benshi pe. Ingo zo muri iyi minsi, ingo zo muri iyi minsi wa mukecuru we, ziraza zirasenyutse, zirasenyutse pe. Umugabo yigera umugore igihe kirekire babana n'umwaka umwe. Umugore reka reka ntiwareba, abagabo arabasimburanya nk'usimburanya imyenda. Abana babo kandi barabibona, barabirora. Ibyo mwoka byara byo ni ibiki? Ni ishyano ry'indahanurwa. Urumva? Ni ishyano ribi cyane. Kera umugabo iyo amara gushaka umugore yabaga yiyubashye, akaba abaye umuntu ukomeye, akaba abaye umuntu ushinganye, akaba umugabo nyine. Kaza mu rugo ari umugabo yitwara neza, kaza umugore akamuhereza intebe hariya akicara. Abakera baranabuhagiraga. Byarazaga umugore yamuterura ikibindi cy'inzoga akanywa, akamuha ibiryo akarya, amara kurya agashyushya amazi, nuko rero akaza akamwuhagira amaguru n'amaboko, nuko rero akarangiza akazana amavuta akamusiga, umugabo agahaguruka akajya kuryama. N'ubu se babikora? Hakaba n'umwuhagira aryamye, yamara kuryama akamanuka mu mirambizo, nuko rero akaza akagera aho, umugore akazana amazi agaturuka ukuguru akajyana yogereza mu mirambi. Abakera abo urababwira ngo nabo babikore, nabo babikore. Abubu reka kireka hararwaye, yenda yamwuhagira arwaye, ariko ari muzima. Ibyo byararangiye. Nabo ntiyakunda, yavuga ati ntushyiraho akabuye. Yego. Kera nyine abagabo ba kera cyabaga ari ishema. Niyo mpamvu batavugirwamo abariho, niyo mpamvu byabayobeye, baravuga ati ibyo uri hatari. Nabibonaga rwose, nabibonaga. Yewe mbwira ukuntu umugabo yitwaraga mu rugo rwe rwose, urugo rukagira ubwo rukomera, abantu bakarwubaha, bakarugenderera, bakarutinya. Yarazaga amaze gushaka umugore, nuko rero bakajyaho rero bakabaho bukeye, ukabona urugo rurajya rukomera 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 rukomera, nuko bakabyara. Bamara kubyara rero rukaba rubaye urugo, rubaye umushinga, rukaba rubaye umuryango. Rukaba rero rubaye umuryango. Nuko umugore hari ibintu najyaga mbona bahira ngo bita ngo babyitaga inkurume n'urukuta. Nuko rero umugore akabyanika, byamara kuma akazana uruganzo. Uruganzo. Uruganzo akazana uruganzo akabishyiraho, agafata intuze umuriro rero agashyiraho, agacana, amara gucana nuko rero akajyana agatereka munsi y'urutara, bikirirwamo bagiye guhinga. Bakagenda bo bagahinga, bageze saa 5 bakaza, umugabo akicara mu rugo, umugore akinjira mu nzu agacana. Bacanaga mu nzu icyo gihe. Yamara gucana rero nuko rero akarura ibiryo, akahamagara umugabo rero akaza akarya akanywa, nuko barangiza rero bagasubira guhinga. Nta mugabo w'icyo gihe nabonaga umugore yaza ngo aramugaburira atacanye. Atacanye? Ngo barabacaniraga, ngo bacanira abami, ngo umugabo yabaga ari umwami mu rugo rwe. Umugore nta mugaburira atacanye. Kabanza agacana, amara gucana umugabo akabona kwinjira. Reka njya mbona n'amahoteli menshi acanira abantu, kumbi ibya bindi bavuga ngo umushyitsi ni umwami, bakamucanira igishyito, bakabacanira igishyito, siritu nk'abakiriya babo baba bari buharare, ukabona babacaniye ibishyito ngo bakota. None ubwo gucana wari umuco nawo? Gucana wari umuco wa kera. Gucana wari umuco wa kera, ngo nta mugabo urira mu kizima. Ye kada. Nta mugabo urira mu kizima. Umugore agacana, amara gucana umuriro baga bawuvumbika, agacana, nuko umuriro wamara kwaka rero agahamagara umuriro ngo nimuze murye. Umugabo akinjira, akamushyira intebe hariya, agatereka ikibindi cy'inzoga, umugabo akanywa, abandi akarya. Ikibindi? Byari ibibindi banyweramo. Yego. Amakabucu arataraza, amakabucu yaje vuba mu kibindi, nuko umugore agaterura, nuko akamwegereza. Mwibutse abadukurikiye kuri kutubwira uko umugabo wa kera uko yabaga ameze n'uko yitwaraga mu rugo rwe. Yewe. Tuze kureba ubu ngubu. Umugore wa kera iyo yumvaga umugabo aje akagira akava mu nzira, akumva gambe mukuru w'umugore akava mu nzira akicarira hariya. Mukuru w'umugabo rero akaza agashinga agacumu ke hariya. Agashinga agacumu ke. Umugore n'intebe yayishyize aho, nuko rero akicara. Yaba rero ari umunyaribi, akaza amutogatoga atabura utwo avuga, umugore akicecekera, akongera akamutogatoga atabura utwo avuga. Umugore akicecekera. Ubu yakubwira ati icazwa aho ngaho cyangwa ureka uroreka. Akicecekera, nuko rero umugabo akagumya akagamba, nuko rero umugore rero inkono yabaga yahiye, yavuze umutsima kare. Umugore iki gihe wa kera iki gihe yabaga arimo avuga umutsima w'amasaka n'uburo, akawuvuga bakaza kuwurya umaze gutakuka wahotse, ibishyimbo byarahiye kera wagira ngo ni ntuze ni. Nuko rero hese nimwakire amazi mukarabe murye. Amazi to uko kimeze, nimwakire amazi mukarabe murye, agafatisha amaboko yose. Nuko rero umugabo ati akakira amazi rero agakaraba, amara gukaraba rero akamuha akarya, amara kurya nuko kigahaguruka rero kikagenda kikajya kuryama, cyangwa se nyine ubwo yasubije amazi akamwoza. Ariko uri kukivuga usa n'ugituka. Yamara kumwoza rero icyo kigabo, yamara kumwoza rero akazana amavuta, nuko rero akamusiga y'inka, nuko umugabo agahaguruka akajya kuryama. Ibyo nabibonaga, si ibyo nabwiwe, narabyiboneraga. Warabyiboneraga. N'ibi bosa, ibyo bosa bateka mu rugando munsi y'uburiri bwirirwagamo, maze bagera kuri bo kumva hahumuye, kumva haratamba. Tukumva haratamye, barosaga aho bafite ngo ibiti by'imibavu. Bisi nari nyimazemo kabiri ngo kagira Imana we ntacyo ntabonye. Ntacyo ntabonye. None rero abakobwa buze ko biyambuye, bariyambuye. Abo bariyambuye. Noneho ubwo umugabo w'icyo gihe rero niwe uri kutubwiraho, urumva ko yarabayeho neza, ariko banagiraga n'amahane nk'uko zari intare. Kandi ubanza nta mpamvu ba Kagame bacyaha ntibabagaho hari. Babaga abagabo bakera babaga bakaze nk'ubifitiye nk'abagore batatu. Abagore batatu n'abatanu yarabagiraga. Batanu ari umugabo umwe. Uretse ko amasambu yari umwe akaba ari nko kuri uyu musozi, undi akaba ari Gisanze, undi akaba ari mu Busenyi, undi akaba ari hose yagiye yandagaza. Nuko rero hari uwo bajyaga guheka abana be bamuzana muri urwo rugo rw'iwabo, yaragiye nka Mutamu. Abahungu be bakajya kumuzana bamuhetse. Reka da. Nuko rero umugore mukuru aho rero imyenda igiye, umugore mukuru akagura ibutura. Akamugurira ibutura, ayigurira umugabo, uwundi akagura ishati, undi nawe akagura indi, gutyo bamugurira imyenda agenda anyuranya. Umuto yaguraga umwenda yifubika, umukuru ukagura ibutura, uwa kabiri ishati, uwa gatatu bakagura umwenda. Kandi naho isora riziye, n'isora nyine ryagezeho rizamo abagore babasorera imisoro y'iya leta. Yego. Mwebwe mwabyirutse yaravuyeho imisoro? Ntabyo tuzi, ni ukubyumva ko byabagaho. Noneho rero isora ryagera, umugabo yabaga asora, umugore mukuru we ntasore, abagore babiri cyangwa se yaba afite na batanu, umwe yizana musoro, undi yizana musoro, undi yizana musoro. Noneho rero umukuru nawe agaha umugabo we, kuko umukuru we ntiyasoraga, hasoraga bato. Urumva? Nuko nabibonaga wowe kabyarawe. Abo bakera yabaga ari nka perezida, yageraga mu rugo maze ukabona kajya inyamaswa yaje. Yamaye inka. Ati igikoko kiraje abana. Ati muve mu nzira, igikoko kiraje. Abana ugasanga bari gukomeka hariya, batinya se nk'abatinya igikoko. Abana ba kera batinyaga se nk'abatinya igikoko. Bari ibigabo by'ubu birakubitwa, barabikubita, abagore barabikubita, cyazana n'umutwe muremure na ribu nayo ikagishyiramo. None ubwo ntibateshejwe agaciro? Ubwo nyine karatakaye, agaciro karatakaye, ntakakiriho. Karatakaye agaciro, karabaye. Ubu abantu ibintu byose ubu byataye agaciro. Ariko umugore w'umutima ubanza yakomeza akamwoza, akajya anyuzamo akamwoza. Yewe ntawamwoza uba uretse arwaye, uba ari muzima ndawe nabona kereka arwaye, arwayeho yamwuhagira, ariko ari muzima ndumva ntawe nabona wamuhagira. Nawe ntiwamugira inama? Nawe yakukundira kundi ujya kumwoza se ngo atarwaye ngo mwoza mu biki? Ariko se buriya kugira ngo wubake urugo rukomere nyine ntiwakwihangana ukamwoza nimba ari byo ashaka? Yego nyine abishaka, ubona wabimukorera akemera, abimukorera. None se ko abagore bavuye mu rubavu rw'abagabo, reka abagore n'abajya b'abagabo. Ariko abantu ba kera mwubaha abagabo pe. N'uburyo ubivugamo umuntu wese yumva ko wanamwubashye, n'umugabo udukurikiye ntekereza ko yakumva, yavuga ati uyu umukecuru yazima. Umugabo agomba kubahwa nawe nyine, yaba umugabo mwiza, yabona umugore nawe amwubashye, nakubaha umugore ati nanjye niwe kwishebereza umugore, mufate neza, mwambike, muhahire umugore wanjye we guca inshuro. Aho uzi kubona urya inshuro umugore. Hari abagabo se bahahira abandi, umugore akirirwa ahingira kwa n'akabo gaca akongera agasubirayo, uza abikugaburira uri umugabo. Si ukurya indyankurya, ukarya ibiryo umugore yaciye inshuro. Rimwe na rimwe yemeye no kubigaramira, hari ababigaramira. Hari ababigaramira da. Ye baba we, warangiza ukabyasamira. Uwo mugabo nta urumva bari umugabo. Umugabo bakwiriye kuvuga ati jye nzahahira urugo rwanjye kabisa. Wa mugore we twaburara tutaburara, sinshaka kujya guhingira undi. Komera. Ibyo simbikeneye rero, niwe mugabo. Sinshaka kujya guhingira undi. Nawe wamunambira. Wamunambira koko. Ndabyumva pe. Nawe wamunambira ukavuga uti yanze ko nta gaciro, nanjye niwe akamutesha. Yego. Yego. Kubana ni urugamba. Ni urugamba. Kubana ni urugamba. Ni urugamba pe. Kubana ni urugamba. Byarabananiye abubu rero. Umugore ntabwo yakozwe ibyo ngibyo uvuze. Kandi iyo babiyamwa ntabwo mwumva. Mujye mwumva abana. Abana baragoye. Mujye mwumva. Mukecuru. None se ubu umukobwa wa kino gihe turimo, kugira ngo abone umugabo rwose yubaka urugo rukomere, Akwiye kwitwara gute? Ishusho ikwiye kuba Yewe rero, uko ndeba muri ibi bihe, njye ndabona nta mukobwa n'umuhungu bazongera gushakana ngo babane bishoboke. Urumva, ngo babane bishoboke, uti kuki? Ubu inda zabaye ndende. Ubu ureba abakobwa birirwa muri projet, bakagenda bagiye gusoroma icyayi, ngo mu gitondo anyweye igikombe kiki? Ngo cy'igikoma. Ubu noneho ngo basigaye baha n'inkoko, ariye za nkoko, ni umukobwa. Inkoko z'amababa cyangwa inkoko zimwe zitwa inkoko? Amapure. Amapure. Amapure? Amapure, urumva utayumva? Amapure. Ibigori? Nizo nkoko? Ngo nizo nkoko. Ubwo aragiriye agafaranga yasoromeye barakamuhaye, araziyoroshe mu ibare, yinywera igikombe cy'icyayi, yikubitiye amarindazi abiri, ubwo aragera iwabo nijoro. Yamuhamagaye amugisha. Aragera iwabo nijoro. Noneho rero nazashaka wa mugabo, ati "Bimwe naryaga se," ati "ko mbibuze byagenda bite?" Umugabo agira ngo aramuvuga ngo imbwa, umukobwa akabara akasasubiye iwabo. Agahita yigira yisubirira he? Yisubirira mu cyayi. Yampaye inka. Ubu mana, ubu nta mukobwa w'ino mbona uzabona umugabo ngo babane uko mbireba. Hari n'abandi bo hirya no hino bafite udukorwa tujya kumera nk'utwo ngutwo. Oya, ntawe wino, wenda keretse abepfo iriya batari mu byayi, ariko abasore b'ubu n'abakobwa b'ubu bino, oya, kuzubaka bizagora. Umukobwa arikubita ku mugabo, wajya kugira utyo ukabona aragarutse. Kamera nk'uwari Nta ugiye mwaka hamaze, nta myaka 2. Ukamera ameze nk'uwari ugiye kuvoma. Yoo, akagaruka iwabo, dore barahari. Ayiwe, yo. Barahari. Mbega mbega mukabyara mwe. Barahari, akagenda ugira uti none yenda aremba, wajya kumva ukumva ngo yagarutse, hakabaho ugaruka yegemba, hakabaho ugaruka yemba. Uyu nta yewe, ishakana ry'iki gihe. None se babireke? Bazagumye babyare batyo, babyarira mu mihora. Umukobwa abyarira Umuhora harya iwabo. Umuhora si inzira y'inka? None se igihe atashatse umugabo nyine ngo bavuge bati abyaranye n'umugabo, wumva atababyariye mu muhora? Ni mu muhora. Ni mu muhora pe. Mu muhora. Ubwo biragoye rero, ndumva ko none se ko hari n'abagumirwa bakaguma. Hari Erega kugumirwa, burya ntagumirwa kuko yabuze umujyana. Hari igihe yenda avuga ati ese ndajya kugira nte? Si ukujya kwandura umukoko gusa ngo ndicwe ngo nashatse umugabo, bugacya akantumukira nkagaruka. Abenshi ugasanga nabo bahagaze. Nanone keretse uwize, akaba yarize amashuri, akavuga ati jye narize, nanjye nzategereza umugabo ku gihe kizashika nkamubona. Igihe kizashika mubone. Ati Imana izamumpa, kandi baranabibigisha. Hari n'abadashaka kwiga rero ngo batunganye ubwo buryo uriho uvuga. Aba badashaka kwiga se urumva ari abantu? Abadashaka kwiga se urumva ari abantu? Abadashaka kwiga wapi? Nta bantu barimo. Mukomere, mukomere. Muri aho? Ako karagukubita hasi. Icara, icara iruhande rwe, ntacyo, ukitondeshe karagukubita hasi. Karanyerera. Cyane. Karavunika utuguru. Akana. Iyo wicaye kuri aho. Niko ye, ohoho, ko numva ishyano riguye se mubyeyi? Yewe ukabyara we, byariho none byoroye ngo Bayuda n'Abakorosayi. Hari n'ababyeyi rero nabo badashaka gutanga impanuro ku bana babo, ugasanga ubundi kera umwana iyo yashakaga yagirwanaga na nyina w'imfuro, amukomakoma, amubwira ati wa mwana, uramenye umenye ikikujyanye, ntuzankoze isoni. Yereka. Abubu n'indahanurwa. Bivuze ngo ababyeyi nta kibazo bafite, ahubwo abana b'ubu Abana b'ubu n'intagondwa. Abana b'ubu ntibahanurwa. Nibo ikibazo. Ntibahanurwa rwose, ntibumva mbega ni ibyigenge. Iyo mbireba mbona ari ibyigenge, akumva yakora icyo ashaka, icyo adashaka ntagikora. Ntumubwire uti mwana wanjye umugabo afatwa gutya, nyabuneka rwose uramenye utadukoza isoni, dore abo bantu twabanye neza, ntudukoze isoni shwi. Ibyo ntibigikora. Akoresha ubwenge bwe gusa, ariko ntashaka ngo ugire icyo umwunganira. Ntashaka ngo ugire icyo umwunganira. Rimwe na rimwe aravuga ati kariya gakecuru kaba kari mu biki. Ntashaka ko hagira umwunganira. None se zino ngo mukecuru, zino ngo zizubakwe gute? Zubakwa gute se ko ari uko bizaguma bimere? Umva, kera nta mukobwa wari kubyara ari iwabo. None ubu ni takataka. None ubu ngubu arashaka umwana akamubyara, akabyara 2, 3, 4, 5, ndetse agashaka no kugira ngo akubite nyina ati va mu rugo rwa data, bambwa akazi aho ngaho wakora iki? Urazi ko abakobwa bashobora kubangamira nyina. Abakobwa babangamira nyina ngo hani kwa data we, ngo nawe genda ujye kwa so, ngo nanjye hani kwa data. Umbwire nyumvira pe. Kandi umukobwa kera yamaga gusohoka, yabaga asohotse bati ingata yamujyanye izamuheze ntizamugarure. Ariko iryo jambo ingata yamujyanye ni ikinyarwanda, ariko hari igihe umuntu atagisobanukiwe. Ni ikinyarwanda, ni ukuvuga ngo amaguru akujyanye ntazakugarure, ugende ugume aho ugiye, ujye udusura wongera usubirayo. Uzagaruke uje gusura, ariko utavuze ngo uje wikorere kuhaba. Yabaga agiye agenda. Yego. None rero ubu ngubu ni rwigero urumva. Ubu aragenda yamara kabiri. Gutuka n'imbwa. Ubu umugabo agahaguruka akamunabushi, kandi wa mugabo nawe aramubwira ngo wa mukobwa ngo ugende iwanyu baguhe inka. Ugende uzane inka. Kandi nawe ntazo yatanze. Nawe ntazo yatanze, nta n'ikigage cye banyweye. Ngo avuga ati hari ikigage, najyanye ikigage narasabye, ntanga inka, none nibampa indongoranyo. Kada, ugenda genda uzane inka. Ubwo rero umukobwa rero akaza. Nzi umugabo warushenye pe, ibyo uvuze. Akaza rero nuko iwabo rero bakikuye inka bakayimuha. Iwabo bakanabikora kugira ngo umwana wabo yubake. Yego, wa mukobwa rero yindi yamujyanye kumugarura, bati bya kuduturukaho. Nuko rero ya nk'umugabo bamara kabiri ati tuyigurisha. Bakayigurisha, bamara kuyigurisha ubufaranga akamira yarangiza ngo subira iwanyu baguhinde. Ngo genda baguhe umurima. Si ibyo uko biyoberanye mukecuru bizagenda gute koko? Ngo genda baguhe umurima. Watekereza rero umukobwa kera yahabwaga iteto ry'inka yarayikowe maze ikabyara, yabyara yakororoka, bakamurongoranya. Bukeye se nanone akareba ati inka y'umwana wanjye yarororotse, akongera akamuha iteto, ati ndi iteto mwana wanjye warantungishije, none inka yarororotse. None rero ubu mpinga njyane ngira umugabo akagaruka mpisambu akagaruka kwaka isambu. Ni ikibazo gikomeye cyane. Ndetse waba ufite nk'akantu kangana n'aha mu nzu tusemana, ukajya uca ukamusaturira bakamuha nk'20,000 uko kangana, akagenda ajya wewe ngo reka ngo subire baguha akandi, ngo subire baguha ahandi. Bukeye rero ngo umugabo aramubwira ati wajya iwanyu bakaguha isambu ukabona dukennye, ukayigurisha ukaza tukikenera tukaguramo inka. Nuko umukobwa atari kumujya kwaka isambu kwa data arandihiye niga atangiriye amafaranga, none ubu nabuze akazi nsubira ngo nambe isambu. Kandi ntiwigeze uvuga uti ngo genda reka njyane inkwano, ngo genda ngo baguhe isambu nibatayiguha ntuzagaruka. Nuko rero umukobwa araheka umwana ngo arazane iwabo. Ahageze rero abibwira se, se ati "Nze gutwara isambu." Umugabo ambwiye ati ariko cyo kindenze kwicara. Yego disi. Ati ndicara aha rwose, ati n'umwana namubyaye murerera. Nuko rero ngo yahamaze ibyumweru 2, se arareba aragengwa, amuhaye ahantu, amaze kuhamuha ati ndasinya, arasinya kutazagaruka kugira indi sambu waka. Se aramuhereza amafaranga barahagura, bamaze kuhagura ngo 100,000. Nuko rero umukobwa yaragiye ahereza umugabo ati amafaranga yo mu isambu bampaye, barayariye, buke yarangiye ngo subira baguhinde, nsubira kwa kindi. Undi ati jye narasenye ko nta yindi sambu nzongera kwaka. Nuko umukobwa arahukana. Ubwo rero nyina yambwiraga yarahukanye, ambwira ati nanone yagarutse kwa kindi sambu yarahukanye, nuko bizagenda bite. Ariko hagati nyine acishamo ubanza umugabo yarabugize aramucyura arataha. Umugabo yaramucyura arataha. Ubu hariho ingorane, abagabo ntabo n'abakobwa nabo ntabo, ubu byose ni seri. Abantu bibereye abamasera rero baratomboye. Abantu bahisemo bose ni seri, nta buzima bw'abantu bukiriho. Ngo umukobwa agiye gushaka umugabo aramubonye bazabana karamata. Ibyo ashaka kandi atatanze. Mbwira arashaka ngo ubone bamuhe isambu kandi nta nkwano, kandi ntiyakoye. Hari abagore benshi babayeho muri ubwo buryo rero bari gukubitwa amajoro ryo. Wagenda iwanyu ngo genda uzane. Barakubitwa se ntibakubitwa idakabwa. Barakubitwa idakabwa we. Kubitwa idakabwa. Ariko nta gaciro bizabaha nuko ibihe biriho birangira, nta gaciro karimo. Umugabo niba abonye umugore agombye kumuha isambu se yamuhaye. Yego. Bagahinga bakubaka muri iyo ngiyo, ariko ntabwo ngo ugende iwanyu bakuhe isambu. Niba se ntabo bafite, niba bagafite ko bakwibwiriza, bakwibwiriza bakamuha. Byaba ibyo ngibyo koko. Niwe wagomba kujya kuba ari uvuga ngo komera, gira uve mu muryango tukomeze. Mukecuru, ndumva twaba duhiniye aha rero. Twaba duhiniye aha, ikiganiro tugiranye abantu baragikurikiye kandi ni cyiza cyane. Ndizera ko mukecuru wacu mwamaze kumwumva, abamukunda n'abamukurikira ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Ni umukecuru ufite impanuro zidasanzwe cyane ko ari inararibonye. Abahanga bavuga ko abantu bakuze ari inzu z'ibitabo. Iyo tubabuze mu gihugu tuba tubuze abantu bakomeye. Ibitabo byabaye Yohana. None rero mukecuru aratuganirije igihe kirekire rwose, kandi mu by'ukuri ntekereza ko abwirwa benshi akumva bene yo. Ingo ni nyinshi zifite ibibazo, abakobwa nabo reka urushako ni ikibazo, abasore reka barashaka ibyo bataruhiye. Kandi abasore bo muri iyi minsi ngo bari gushaka aho gushaka umuntu kuko yamukunze arashaka ibyo arya, amaze kubirya ati subiraho baguhe ibindi, erega baba bamugwanira ati cyangwa se niba utagiye urumva barwanira umuhungu. Abakobwa aravuga ati ndatwara ufite kashi ngaho, kandi yamara kabiri ukaba urashwanya. Ndeba mbona mubako y'iyi manda dufite ndayo. Kandi ikibazo si ubuyobozi, abantu nibo bibereye babi. Nta muyobozi ubwira umuntu ngo genda ugire gutya. Abayobozi se ko ari Imana, abayobozi ubuyobozi bwose ngo bwanaturutse no ku Mana. Burya Imana itabishatse ntiwaba umuyobozi. Oya ntibishoboka. Mbese mukecuru reka twisubire inyuma rero tunasoze. Abantu bakomeje kugukunda, ariko hari uwaza akaguca intege akakubwira ati ibintu urimo wa mukecuru uri kuvuga cyane nk'abantu bo muri famiye, umuryango wawe cyangwa n'indi nshuti y'ahandi. Wowe kuganira n'abantu hari ikibazo ubibonamo kweri? Oya. Njyewe nta kibazo mbonamo. Yego yego. Rwose Imana njyewe numva nakwiganirira, njyewe nta kibazo mbonamo. Oya njye ndashaka gukomeza. Unseka rero ubwo azi icyo aseka, afite ibanga rye. Twe turaganira muri makeya hano twebwe ntabwo bino bintu tubishyiraho gusa, tuba tugendera no kuvuga ngo n'ikiganiro cyawe tuzakibyaze n'umusaruro, tubone amafaranga nk'abana bawe. Ariko hari uwaza akakubwira ngo ese ngo biriya ngo burimo ngo ni ibiki, ngo ninde wakubwiye ngo ujye wirirwa uhanura abantu, akaguca intege, rimwe na rimwe nawe ukaba wavuga uti ibyo bintu wa mugani reka mbihagarike. Ntiwaba uteye abantu irungu koko? Ntawe ntawanca intege ngo mbuze ijambo kuri vuba. Yego yego. Nasiba kuvuga amabi, ariko ameza. Oya amabi nubwo ryagucika nanjye sinatuma ritambuka hano. Oya rwose, gusa nanjye naba ndi umwana wawe. Oya ntawe ibyo ni akazi kabo. Rero Imana ikomeje kukuturindira, kandi abanyarwanda batandukanye usibye no kuba bakubona hano ku Mwana TV, bazakubona no ku bindi bitangazamakuru pe. Kuko yewe maze guhura n'abantu aba babiri, uyu ngo umukecuru ngo yageze hose akagira cya gitelefone, nkumva nka bya bindi nabwiraga umuhungu ntari kose. Oya nta kibazo. Bimwe bamubwira umuhungu ntimurarwanira umukobwa, ntabakobwa ko bariho benshi, nti niba atagushaka ntuwo yemeye akaba amwemeye, niba warabuze abandi bakobwa waduka nyitwarira, nkumva niko bavuze nti nguko rero byose bagiye ntibujya bya bindi bahise babigurura. Ni kubivuga bakabigurukana aho bakwicecekeye ngo tubiganirire aho bakabigurukana. Bashaka ibigendanye. Ndiya tuba dushaka ijambo ryawe rigere kure, abantu nyine bari bumvemo amagambo y'ubwenge, kuko igihe turimo dukeneye amagambo y'ubwenge. Ye none se wa mugani kuri ubu bivuze ugira ngo ntibihari. Urugamba ariko nyine rwose kuganira ko data abantu bariganirira nta kibazo. Yego yego. Hari n'abandi banyamakuru bari kugushaka rwose, nuko njye ntarabona uburyo bwo bagushyira, kuko nzabigiramo uruhare uri inshuti yanjye, kandi kubonana nabo ntabwo ngewe nzemera ko mubona no guco gusa. Oya sinzabyemera. Bagomba kuguha agasabune bakanagushajisha neza. Nzi ko ushaje kandi ko urukwavu rukuze rwonka abana. None se ko wababyaye? Urukwavu rukuze rwonka abana ntiruba rugifite utwinyo duke. None kandi nta wabikurengera. Akabyumva agire gute? Si yo nzira se ugira ngo nugira amahirwe akazagera aho ugera azaba ari umuhanga. Nawe? Ntawe. Ibyo uvuze ni ukuri. Ntawe. Mwabonye byinshi. Ntawe. Ubu iyi manda. Yego. Abaravunika kandi barya bibi. Barya bibi. Ibintu by'ibivuta ni hatari. Ya. Ndebera biriya bintu batega ibirayi bakabitega imyaka. Ndebera biriya bintu tunywa bakazana ibyo bintu bimeze nk'uburo bagashyiramo, kandi ukabona bigize bitya birafufumande y'ubujura bimwe. Nibyo biriya nibyo byisha abantu. Birabyica abantu byo birazwi. Birabyisha abantu rwose. Gusaza ko abantu ubu, umusaza twigeze kuganira arambwira ategeye ntiyatubagize ngo buriya uko ubona abantu bigenda bigira ati siko bizasunika, ntiyategura avuga ngo Yesu ari hafi, atariko ati ntabuze igihe azagira, ati uzajya ureba umwana, ati nk'igihe umwana yarageze nko mu myaka nk'icumi, ati noneho ukuntu arimo arajyombora, ati amare nka 30, ati ubone umuhungu ubwanwa, ati kandi turareshya ati turareshya, ati abantu ntibazongera gukura ngo bazamuke ubone umuntu yajombora. Ibyaha biri kubagwingiza. Ariko icyo kintu uzakimbwireho, kubera iki abantu ba kera babaga barebare bakabyibuha? Usanga umugabo ukabyibushye ugasanga ari amaguru kuva hasi angana n'inda. Abantu ba kera nawe uyu munsi ugasanga hose arangana. Ariko none ubu uragira icyo ukabona tukabona ntikireka agenda, ukabona akadashwi. Ukabona inda ufite ntireka agenda, ukavuga uti ariko se Mana, n'abagore batwita haba harimo umwana ko ntawugira ingana kuriya koko? Va mu muryango sha, va mu muryango, va mu muryango. Ukabona arayirusha umugore ufite umwana mu nda ye, ari umugabo. Bijya rero kera ntabo nabonaga, oya. Ya kera ntabo ariho we, barabyibuhaga nyine, ugasanga ni umugabo nyine muremure w'urutere, ukabona uko angana bizamutse amaguru n'indi ubona byose. None baragwingiye. None dore ufite imirire mibi. Ugahura n'ikigabo kirashuha inda, wagira ngo aratwite. Yewe ni hatari. Maze rero mubyeyi, murakoze cyane, turashimye rwose ikiganiro cyiza uduhaye cyane, urakoze.